Kuza mwamwumvise ni Rwagasana Karaveri. Karaveri, uje hano uturutse he? Nturutse mu kagari ka Rubaya, umurenge wa Mpanga, akarere ka Kirehe. Kujya kuvuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru, byari bikujemo gute? Icyo gihe mu murenge wa Mpanga, cyane cyane mu kagari ka Rubaya, Radiyo Rwanda ntabwo yahakoreraga, ntabwo twayumvaga. Nyuma yaho rero, ubwo wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Kaboneka Francis yazaga gutaha umunara wa Radiyo Rwanda, ari nabwo twatangiye kumva Radiyo Rwanda. Icyo gihe twari kumwe n'umunyamakuru rero, nibwo yambazaga ngo: "Ese ufite radiyo?" Mubwira ko nta radiyo mfite, kubera ko icya mbere cyari amakuru. Umaze kumubaza, kumbwira ko nta radiyo ufite, byagarukiye aho se? Oya, twaragumye turaganira, ambaza nyine, yambajije impamvu ntafite radiyo, mubwira ko, namubwira ngo: "Ese waba ufite radiyo ntumve amakuru, ntumve ibyavugiwe mu gihugu hirya no hino, iyo radiyo yabikumariye?" Ko utari ufite radiyo, ubwo wamenye gute ko ikintu cya mbere ari amakuru? Amakuru twajyaga tujya kumva ahandi, ukuvuga ngo twajyaga tujya kumva iradiyo ahandi, twatemberaga za Nyakarambi, radiyo zaravugaga mu yindi mirenge ahandi, mu yindi mirenge myinshi hariho radiyo zavugaga. Umaze kuvuga ibyo rero ko nta radiyo ufite, hariyo wabonye? Uwo munsi, kubera ko Radiyo Rwanda yari itangiye kuvugira iwacu, nahise njya kuyigura. Uvuga ko ikintu cya mbere ari amakuru, byumvikanisha ko ari ingirakamaro. Ni iki wumva amakuru nyine yakumariye mu kubyumva? Amakuru afite akamaro kanini cyane. Nk'ubu icyorezo cya COVID kiriho, ubwo urumva utumva radiyo ntabwo wamenya ko COVID iriho. Ikindi, nubwo aho twatemberaga hose umuntu yumvaga radiyo, kuko cyane cyane burya Radiyo Rwanda nkanjye nyizera nk'uko umukirisitu yizera Bibiliya. Hanyuma umaze kumva rero icyo wavuze kitambuka kuri Radiyo Rwanda buri gihe, wabyakiriye ute? Nabyakiriye neza, kuko urimo uganira n'abantu, icyiza ni ugusubiza igisubizo cyiza, nta gusubiza igisubizo kibi, ntacyo byakumarira. Uzakongera ukabidusubiriramo? Utunze radiyo ntumve amakuru yo kuri Radiyo Rwanda, wumve ibyavugiwe mu gihugu hirya no hino, iyo radiyo yabikumariye iki? Ubu noneho ugeze muri radiyo, twanzura, usanze aho wavugaga utunze radiyo, noneho ubu yicayemo, urumva umerewe ute? Ndumva nezerewe pe. Ni iki ugenda ubwira abandi nyine, abo wasize aho utuye? Icyo ngenda mbabwira, ndababwira ko nageze kuri Radiyo Rwanda bakanyakira neza, n'abandi mbakanguriye ko bagomba kujya baza bagasura Radiyo Rwanda, kuko ndabona ari byiza cyane rwose, cyane cyane ko n'igihe cyose nzajya ngera n'i Kigali nzajya nza kubasura. Mu biro Rwagasana Karaveri twaganiraga, mukunda kumva iyo amakuru atangiye mu Kinyarwanda kuri Radiyo Rwanda, buri gihe avuga ko ikintu cya mbere burya ari amakuru. Turagushimiye cyane. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Patrick Habarugere, ikaze nawe.